Geoffrey kyenkwanzi. Amahirwe yanjye, amahirwe yanjye. Nagize kikunamira Yesu ngarura amahirwe yanjye. Mwita cyamuru, umuri mitima ikomereye. Ukayihanagura marira, Yesu ngarura amahirwe yanjye. Mwita rubasha, urasha ibyo nananiranye. Bigahinduka mu munota, Yesu ngarura amahirwe yanjye. Yesu mwita mugarura, ugarura amagoye azimiye. Ukongera ukayubaka, Yesu ngarura amahirwe yanjye. Nubwo byabaye induru, ariko si ya ndunduro. Ariko si ya ndunduro. Ngarura amahirwe yanjye, ngarura amahirwe yanjye. Yesu garura amahirwe, garura amahirwe. Yesu amahirwe yanjye, garura amahirwe. Yesu garura amahirwe, garura amahirwe. Yesu amahirwe yanjye, garura amahirwe. Usanga umuntu mwiva atayigaragura uti babeho kanda kabaho, byanze bikunza kabaho. Bakakuvuga ukabaho, bakakugaya ukabaho, bakagusebya ukabaho. Umwanza akakuroga ngo uzabure icyo uzimarira, ariko ukabaho, byanze bikunze ukabaho. Uruguka rwubaka bakugayaga babireba. Yesu we mwita inkoni y'umurinzi, uhora uturinda baduhiga. Yesu yatabawe abatwanga baba baratumize bunguri. Satani yasabye yuko amupfumba ata mu kiganza. Mugame Satani yiba amatungo ya yego ayapfumba ata mu kiganza. Abana barapfa, inka bajura barazinyaga, amashyo intama n'indogobe kwa yubu haba amatungo. Agahinda karamutaka kwa yubu haba amatungo. Satani amurwaza ibibemba akajya yishimisha amabuye. Ariko umubiri turawukarabya tukawusiga tukanawambika. Ariko urababazaho kanyagwa iyo waguhemukiye. Ndavuga umubiri iyo bashikama amagabo ntabwo yigeze acumura kandi ngo byinubire. Iyo bamaze kuremba ku munota wa nyuma Yesu aramusubiza. Yesu amatungo ye ayakubamo kabiri. Yubu yarakarenze, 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 nanjye nzakarenga. Yubu yarakarenze, Yubu yarakarenze, Yubu yarakarenze, nawe uzakarenga. Yubu yarakarenze, Yubu yarakarenze, Yubu yarakarenze, nanjye nzakarenga. Yubu yarakarenze, Yubu yarakarenze, Yubu yarakarenze, nawe uzakarenga. Yubu yarakarenze, Yubu yarakarenze, Yubu yarakarenze, nanjye nzakarenga.